ntabwo twari dusanzwe tuziranye na nyine Sandrine yambwiye ko yamubona kandi twari dusanzwe tuziranye na Sandrine ubwo rero niyo mpamvu namubwiye ati nyine azaduhuze arabyemera araduhuza ni kuri namubonye nuko nyine byagenze Yes, nizere ko mumeze neza nizere ko ubuzima bumeze neza gahunda ni mube muretse ndubone iyo hashtag nshasha mube muretse ndi kumwe n'umukobwa mwiza mube muretse ndi kumwe n'icyara kimeze neza uyu mukobwa subwambaraje kuri kamera za yawe TV ni inshuro nyinshi ni mu gihe kitarenze ukwezi umukobwa aravuga ati nge nabonye umusore amaboko ndayamanika n'amaguru mu mateka y'u Rwanda niwe mukobwa wavuze ati mube muretse niboneye umusore mwiza kandi ngomba kumukunda ngomba no kumwereka urukundo bamwita sifa si muraho umeze neza urakomeye ndakomeye cyane uratangaza iki nshana amahoro ntaribe nyuma y'ubuyede bimeze bite bimeze neza yenda urabona ntakomeza sha duherukana kera ntabwo ari kera duherukana kera umbeshya urukundo ntazi ko yiboneye abandi bantu wibeshya ntabwo ari kera ntabwo ari kera so umeze ute rero umeze ute uratangaza iki sha bimeze neza nyine nta kibazo nta kibazo ufite nuko umutima urakujabutse uba wiboneye umuco muravuga ati uyu muntu naramukunze ni inkuru imaze kurebwa n'abantu benshi ku Gasaro TV ni TV ni bagenzi bacu kwa Sandrine uravuga ati nakunze umuhungu uranabigaragaza byakujemo gute byagenze gute ukuntu nyine byatangiye nyine namugire crush ahubwo ni ibintu bisanzwe nyine nta bintu birenze namubonye nyine ku ma interview ari kuvuga numva nyine afite story nyine nziza nyine numva inteye akantu ku mutima iki se nta birenze urumva hanyuma nyine mbwira Sandrine nyine azaduhuze nyine ndamufana ndamukunda nuko byagenze turahura ako kantu kidumbiyemo gute se mu mutima nyine tuntu ni kwa kundi we umuntu ukabona uramukunze gusa nta kindi nta kindi reka genda ntacyo mani ni ibintu biba bidasanzwe kuvuga ngo umuntu akunda undi ukavuga ati ngiye kumugaragariza urukundo ko mukunda ukavuga ati nubwo ntabimubwira wenyine reka mbishyire kumugaragaro mbishyire ahabona wa mugani wa yandirimbo ya Christophe ati mbivuze habona oya ntago nyine twari dusanzwe tuziranye yego ntago twari dusanzwe tuziranye na nyine Sandrine yambwiye ko yamubona kandi twari dusanzwe tuziranye na Sandrine ubwo rero niyo mpamvu namubwiye ati nyine azaduhuze arabyemera araduhuza ni kuri namubonye ntago rero kubimubwira nawe ni hariya yabimenyeye nta handi yari abizi nta ki nuko nyine byagenze nuko umutima urakujabuka uravuga ati ndakubita umwana w'umuhinde ngumukubita nyine tu awutemberanye nuko maze uravuga turamukunda Sandrine arabahuza ukimukubita amaso uko wamubonye kuri televiziyo niko waje kumubona amaso ku maso oya ntabwo ijana ku ijana we ariko nyine byinshi nabonye ari byo kubera ko nyine niwe n'ubundi uko namubonaga niko ameze ariko uko namufataga numvaga nyine ari umuntu wirata n'ibiki ariko nta birenze nyine aritonda ntaribi yego aritonda ni umusore mwiza umu boyfriend mwakundana gase cyangwa umuhungu waguteretaga abona yuko ari umuhungu wagiriye crush yakubwiye ngo iki byagenze gute iryo joro ryari rimeze gute
Oya, nta muntu twakundanaga. Ntawe, nta muntu twakundanaga, nta ibi nyine nta kibazo nigeze ngira. Nkuko nabitekereje narabivuze birarangira. Ya. Nta mukunzi. Ubwo duherukana sinabikubwiye ntawe. Wambwiye ngo iki? Nakubwiye ko nta mukunzi. None se ko wanyemereye urukundo ahubwo ukajya kurutanga ahandi. Sinakubwiye ngo utere ivi ukanga. Sinakubwiye ngo utere ivi ukanga. Byaranjabutse. Baniboneye umuhinde. Babiboneye umuhinde. Yes, ntago biba byoroshye gufata initiative yo kuvuga ngo umuntu uramukunda cyangwa se nyine nk'uko nabikoje ngo uwo muntu unanabishyire ku mugaragaro. Famiye barabizi, mu rugo barabizi ko umukobwa wabo ari we mukobwa wa mbere mu Rwanda ubwiye umuhungu ukamukunda. Barabizi ko nta bintu birenze birimo. Ni kwa kundi ukunda umuntu nabikubwiye ariko nta bintu birenze bindi bihari. Ntabyo. Ariko se wampaye igisobanuro cy'urukundo ko wenda wowe ubizi. Urukundo ni iki? Use ndabizira. Hari ahantu ahubwo nigeze kubyumva ngo nimba ari iki. Sinabyumvise, nabyumvise kuri Severante ariko birasekeje. Nimba ngo ni uguhobagira, urumva? Ni uguhobagira. Ni umuntu, ni umutima warindagiye, ni ukurindagiye. Sinzi nyine ukuntu icyo kijambo bakivugaga. Ni umutima warindagiye ugahura n'uwundi. Umutima wundi nyine wari wamurindagiriye bakarindagira. Ubu ni ukuvuga ngo nawe wari wararindagiye. Ntabwo ngiye narindagiye. Narinda kukubwira ibyo ariko nyine. Nyamara wararindagiye. Oya, ntabwo narindagiye. Byaranarangiye rega. Nyine si wowe warindagiye, ni umutima warindagiye. Nyine aba ari umutima w'umuntu. Kandi nyine ubwo aba ari umutima wanjye ariko ntabwo warindagiye. Ntabwo ari umutima warindagiye, n'uwo warindagiriyeho yarawakiriye. Ubwo mwese murinda indagire. Oya, ntabwo ntawe yakiriye, yarawakiriye sute. Nyine turi inshuti nyine gutyo tu. Pfa kuba nyine ari crush. Ni crush wanjye ariko byarangiye. Ariko ubundi crush bivuze iki? Igisobanuro cya crush? Kere kubajije crush wanjye. Umunsi muzamwicaranye kuri kamera za Yawe TV. Nzababaza impamvu rero nagutumiye nkakuzana kuri kamera za Yawe TV. Abafana benshi babonye ikiganiro nagiranye nawe, baravuga ati turifuza yuko mwazabatuzanira tukaganira mukababaza ibibazo. Ndaza kuza nimbahuza nzafata mbasomere comment z'abantu bateye ku kiganiro twagiranye na Pate, ubundi ubashe kuzisubiza izo comment. Ariko muri zimwe reka ngire zimwe ngo ucira kuma yanjye kugira ngo nimunahura nawe azamenye ko ibyo bintu nawe ubizi. Hari uwabajije ngo ese Pate aramutse agutereye ivi wabyemera ko wagaragaje ko umukunda? Nabyemera. Bivuze ko nyine uracyamye cya kintu cyo kurindagira. N'ubundi ni crush nta kindi nabirenze. Wabyemera? Nabyemera. Ese ubundi Pate ni igiki wamukundiye kirusha abandi bajama bose hano mu gihugu? Oya, ntabwo ari ukuvuga wenda ngo abandi ndabanga. Ariko nyine impamvu ari we si uwo. Abikubwiye. Sinzi nyine ariko ukuntu karakterize, urumva ukuntu ameze na story yiwe nyine ni byinshi navuga ngo byatumye nyine mugira crush ariko nyine nta bindi birenze. Nyuma ya crush nta n'ikindi kirenze. Erega niyo cyaba gihari ntabwo bitureba. Ntabwo bibareba ariko sindikubabwiza ukuri. Naje kubabwiza ukuri nta kindi. Waje kutubwiza ukuri. Yes, waje kutubwiza ukuri. Hari undi wabajije aravuga ngo ese si bya bindi by'abakobwa bo mu Rwanda muharara ukabona umuntu kuko ari kuba icyamamare cyangwa se abantu bamuzi ukaba wabasha kuba wamukunda bitewe n'uko nawe ari icyamamare kugira ngo muzamukireho?
Oya. Ntabwo ari ukugira ngo muzamukireho. Ngiye byaraje gutyo tu. Numva mu gihe crash numva nshaka kumubona nyine nkahura nawe. Nkamubaza nyine ibibazo nkumva twaba inshuti niyo tutaba inshuti birenze ariko nyine tukaba inshuti n'ibiki kubimusaba gusa tutaba inshuti ariko ntago ari ukuvuga ngo muzamukireho nta kintu oya ufite telefone yawe wayintije nashyize he telefone yawe ndayifite reka nyiguhukuremo password urabyemera pate ku izina rye wanditseho ngo iki nanditseho pateri pateri message ya nyuma aheruka kukoherereza yavugaga ngo iki yavugaga gutera message ya nyuma ubwo se yavugaga gute se yanyereje message ntayo ndahita mbyerekana Irahari. Yanyandikiye. Kudafata telefone nimba ni muri WhatsApp. Muri WhatsApp. Eh. Oh, uretse muri WhatsApp. Sinjeyo. Reka muri WhatsApp nibuke. Reka mbyibuke. Ntabwo mbyibuka. Muri message yanditse bwa nyuma. Kuri WhatsApp. Eh. Nisome. Nyisome. Hari bisome. Muri message ya nyuma yanditse ngo tugende kandi ndagukunda. Urabeshya ntabwo ariko yanditse. Aha, yanditse ngo iki message ya nyuma. Ntabwo mbyibuka ariko ndumva ibyo ntabyumvishe. Message y'ejo, nyivuge. Ntabwo nzibuka ntabwo napfa kubyibuka message. Yaherekejwe n'agatima ndi kureba. Ntabwo mbeshye. Ngereka abanyarwanda se? Berekera. N'aba diaspora. Bereke ntabwo ari byo. Yes, na message ya nyuma akira nawe uyisomera wenda ntabwo ari ngombwa ko ni gusomera. Zirimo nyinshi. Ntabwo ari byo. Kuvuga ngo reka pate mwereke ko mufitiye crush murahuye wenda mutaratangira ikiganiro byagenze gute nawe akikubona umubwira ko uri crush we tutaratangira ikiganiro ntabyo namubwiye tutaratangira ikiganiro kubera ko naje nsanga yatangiye n'ikiganiro hanyuma nyine nza nyine nsanga bari gukora ikiganiro nago rero twavuganye imbere yacyo ntabwo mwigeze muvugana shuwa shuwa ntabwo ikiganiro gishoje ikiganiro gishoje twavuganye iki se ijambo rya nyuma yakubwiye ko ndize si bayise agiye nyine nanjye ngiye si bayi yes abakobwa muri ino minsi bari kubashinja ikintu n'ubundi nari nagisubiyemo nyine cyo kubona abantu abajama mukabaharara noneho hakabamo ikintu cyo gutendeka bahita gusabye urukundo koko wenda sinzi nimba atararugusaba agusabye urukundo nyarwo warumuha cyangwa se ukuriraho abantu urujijo parite murakundana si mukundana aya ntabwo gukundana dukundana nyine nibiriya pe nibiriya babonye nyine byo kuvuga ko mufite crush ariko nta bindi birenze byo turi inshuti gusa nyuma ya hariya nyine twabaye inshuti kuko n'ubundi ntitwari tuziranye mwabaye inshuti birenze twaramenyanye turi inshuti nyine ya nibyo ibaze uburyo nge twahuye bwa mbere ariko ibi karatwaragowe koko nawe twese turi inshuti se ntese ko twabaye inshuti ntese ko utigize ujya mu itangazamakuru ngo uvuge ngo uri crush wanjye nyine ntabwo wabaye crush wanjye yo ndeka nihangane ndikomeje nzanywa n'amazi bishire none ka kazi kawe se kazi kanjye nyine urumva ni gahunda karacyakomeje gahunda ni ubuyede sasa umuyede ku muzungu oya ntabwo dukundana none se ntabwo mukunda nibyo ku giti cyanjye nyine none se ikibazo parite mwe mwicarana ahantu mwenyine muri babiri ngo musangire
Yego. Twaricaranye turaganira nyene. Yego. Icyo gihe muganira. Nirihe jambo yagarukaga kukubwira buri munsi? Ijambo yagarukagaho? Ha, ndumva nta jambo yagarukagaho. Ntabwo ari igihe kinini twagiranye twaganiriye ni igihe gito ariko ntabwo rero habayeho kuvuga nyine ibintu byinshi wenda iyo tumarane igihe kinini nibwo ari kuzajya nyine asubiramo ibintu ariko nta kintu ndi kumva yasubiyemo cyane ko muri inshuti parte umenye ko aba muri ghetto akagusaba ngo umusure nka crush wa musura oya ntabwo namusura kubera iki ntabwo nyine ntabwo mwizera oya ntabwo ari ukuvuga ngo si uko mwizera ariko ntabwo namusura ntabwo wamusura ubaye ubagete we akagusaba ngo agusure wabyemera njye nabyemera nabyemera ko aza kunsura muri ghetto nese ubundi byabera muri ghetto ya parite ubundi ntibyabera muri ghetto yawe oya ntabwo nkunda gusura njyewe ukunda gusura nkunda gusurwa okay aha narereka mubwira ati aragusaba ngo uzamusure ntabyo musabye imbeshyera ese ko mufite crush wawe ngombwa ko urukundo rukura kuri wowe we bita kurimo bita murimo cyangwa n'abagukunda ese wamuterera ivi oya ntabwo rwakura rwakura se gute ntabwo rwakura nyine urumva nari urukundo nari mfite nyine ni ntaramubona nibwo numvaga mfite amatsiko nyine yo kumubona numva nyine nshaka kumubona ariko bitavuga ngo nyine ni urukundo rwo kuvuga ngo dukundane cyane kuko narayimubwiye no mu kiganiro nayimubwiye ati nyine ntago nshaka ko bibi birenze nshaka ko tube inshuti nyine bisanzwe bivuze ko uratendeka ntago ari ugutendeka ntago ari ugutendeka natendeka se gute nese ko wabimusabye wenda mu kiganiro bibaye ngombwa ko urukundo rwe noneho rukura urukundo rwanjye rwa pate rukura kuri wowe bikaba ngombwa nyine nabikubwiye ntibyawe noneho bibaye ngombwa nibyo ushatse kuvuga kandi wemeye ko yatera ivu ukabyemera nabyemera riteye ariko nuko bitashoboka urukundo rugusabye ako kanya we noneho akaguterera ivi arunsabye akahita anterera ivi nabyemera akira rero noneho uvuye ku izi uvuye ku izi aho nyine nabyemera ariko twimajinaga ngo bibaye ako ntabwo byawe yego iki kibazo ni iki sibyo amenye famiye yiwe yose kiri mu Buhinde cyangwa se famiye yose ikajya mu Buhinde nawe akajya mu Buhinde we ntagende nka crush iwe akagusaba ati tujyane mu Buhinde tuzagaruka wabyemera eh twagenda twajya Buhinde nawe ngezeyo nabonye uko ngerayo ntiwagaruka nahita mushuka tukagumayo nahita mushuka tukagumbayo mukibera umugore n'umugabo oya niyo tutaba umugore n'umugabo ndetse umuntu yawe umugore n'umugabo kandi mudakundana nyine biri seri mwaba mujyanye mu ruhare rwawe gasa ntabuja twaba tujyanye nyine nka crush ya nka crush gira ikintu wibwirira abakobwa bagenzi bawe mufatanye umurimo wo gutendeka abahungu muri ino myaka gira ikintu wibwirira ntabwo dufatanyije ntabwo dufatanyije ntabwo ntendeka ariko nyine ubwo ikintu nababwira ntabwo ndetse nabibabuza umuntu nyine n'ubushake bwe ariko kuri njye ntabwo nabikora kubera ko mbona nyine atari sawa kuko gutendeka abantu ntabwo ari sawa ntabwo njye nabikora ntabwo nabigira inama yo kubikora ariko mu gihe babishatse kubikora nanone nta kundi hari igihe rero umutendeka nawe gutendeka
Hari n'igihe ushobora kutamutendeka kandi wagutendeka. Rero buri muntu n'imyumvire yiwe. Ntabwo rero nababrayiminga nanone. Vuga ko mufatanye umurimo. Ntabwo dufatanyije, ntabwo nendeka. Ntabwo nendeka. Uteganya iki noneho kuri pate? Kuri pate? Nta kintu muteganyaho. Nta kintu muteganyaho, tuno kuba inshuti nyine bisanzwe nk'uko turizo ariko nta bintu birenze bindi muteganyaho. Aya nabyo. Kuri anniversaire yawe, sindakabate ndabivuze, n'ejo bundi, harya ni kuri 30? Z'ukwa kangahe? Ni vuba ndabizi, z'ukwa kane cyangwa ni mu kwa gatanu. Ni mu kwa gatanu? Ku itariki zingahe? Byansaba kureba ko iranga umuntu. Ntabwo nyanzibuka. Ntabwo ujya uzibuka? Ubu ntuzi itariki wavukiyeho? Aya? Ako ntukabeshye. Nawe nzibuka. Sure. Bisaba ngo nyine mbyibuke. Kereka nyine aherutse kureba ko iranga umuntu, nkibuka nyine igihe. Ariko nawe nyambyibuka. Ese iwanyu bazi ko ufite inshuti y'Umuhinde? Barabizi ko mfite inshuti y'Umuhinde. Babyakiriye gute? Hari icyo se nyine nk'izindi nshuti bisanzwe. Nawe se ari Umuhinde, Umuhinde w'Umunyarwanda. Bazi kuzanya umuko. Igiko. Ese urateganya igikwera? Nta gikwe gihari. Nta gihari, ntacyo nteganya. Nta n'icyo ushaka? Kugishaka ko nyine buriya ntigiteganya. Hari igihe twaganiriye ndakubwaza, ese urateganya igikwe? Urambwira ati njye umuja musaza, akambwira ati gahunda kwa ujyumura nzahita nigendera nabyo, igikwe kirakonsoma. Oya, hari kera. Nuri kubona ko nakuze. Hari kera ariko nyine ubuse twagikora tu, ariko ntacyo nteganya. Ubu warakuze? Narakuze, igikwe ni cyabura. Umutsima ni wawe. Umutsima ni wawe. Umutsima ni wawe. Si wawe. Ntabwo wawe. Wawe utora. Ari uko nsobanukiye. Navuze ngo umutsima ni wawe. Ngo nawe utayinuka. Ngo nawe utora. Ubu ni zamu wajyamo, baro bakayigutera wayifata. Wote. Ntabwo nzi, ntabwo nyine byaterwa. Byaterwa n'uwateye umupira. Nyine ubwo ngubwo azi kugira. Nyine ntabwo nta. Nyine ntabwo ndi umugaridiye. Nyine azi gutera cyangwa atabizi wawufata. Ariko si ndi umugaridiye. Ntabwo rero mbizi. Ntabwo bizi. Inshuti mama. Ariko si ugira boyfriend. Ntawe ngira. Si umwihakanye? Ntawe ngira. Uwo nihakanye ni ukuri abivuge. Abivuge. Ariko hari uwo mu birimo? Oya, ntawe. Haje gushya. Ngo gira ikintu wisabira abafana bawe cyangwa ikintu ubwira abafana bawe, tugana ku musozo w'ikiganiro tugira. Abafana, uriya se ndabagira. Sigaho ufite abafana. Abafana. Sigaho ufite abafansi. Uzi ko wembwiye nka buri kintu mbabwira kubera ko. Ntabyo uzi? Ntabwo nzi ko mbagira. Nta n'umwe urambwira ngo basi ndagufana. Ugiye ndagufana. Uramfana. Noneho mbikubwire wowe. Ubu nimbikubwire. Mubwire wowe. Nyine nanjye ndagufana. Se singufana? Mu buhe buryo se? Nkunda nyine njyewe ibiganiro byawe. Ndagufana nyine, ndagukunda kubera uri inshuti yanjye. Ndagufana kubera ni ibintu byinshi mane, si tubishyire hanze. Wowe se. Ubu njye na Pate tuje twese dufite impeta za fiancaye. Agaterivi nanjye nkaterivi. Ntabwo n'umwe nabyemera. Ntabwo nkunda guterana amashyari. Nisumva nta mbatiye amashyari. Buri muntu yaza ku giti cye. Oya, tuje turi babiri. Yapanze guterera ivi, nanjye napanze kuritera. Uri kumva? Twese turaje turahahuriye.
murawe hahuriye nyine muje gutera ivi ntabwo twese kandi tugapfukama koko pfukama a na rumwe nabyemera nta numwe wabyemera mu misi mumaranye na Pate bafashe video harabaye hagafatwa video y'ubuzima bw'iminsi mumaranye ukayisanga bari kuyerekana muri gare ya Nyabugogo wakwemera ko ibyo mwavuze byose n'ibyo mwakoze byose babishyira ku mugaragaro nta kibazo agace karimo wumva batashyira ku mugaragaro naka ntako ntagahati ndi kumva nyine byose babihashyira byabaye ngombwa babihashyira kuko nta kintu nyine se nta kintu ndi kumva nahisha kihe ntacyo amagambo wamubwiye cyangwa we yakubwiye yose wumva bayashyira hanze yego sure bayahashyira nta kibazo nta kibazo yes urakoze cyane wa kuza kuganira natwe kandi cyane turagushimira w'agaciro kuri twe kandi ni w'agaciro ku gihugu mukomeza urukundo rwanyu ni rukomeza your crush ukomeze gukrushing ikizi mugirire crush kandi yaranyenze imaze kurenga uruhombe nyine nkomeze crush yongere kandi ukomeze umukunde ubinshuti ye ya hafi nagusaba kumusura uzamusure sibyo uri kubitwifuriza muzasurane muri make kandi we ntazagusure geto ahubwo uzamusure geto uri ntuzi enyi enyi uzi ubwenge nzi ubwenge nyine niyo mpamvu ndi kugusaba ngo uzajye kumusura cyangwa njye uzanyisurire ntabwo we nagusura ngaho kubera iki uri ntuzi enyi oke ntacyo nzagusura kandi nambwiye ngo ndi ntuza ese turi inshuti uzansura nzagusura nta kibazo yes wakoze cyane reka nshimire mwe mwese mwari mudukurikiranye reka nshimire abanyarwanda mwese mudukurikirana umunsi ku munsi ndetse n'isaha ku yindi mwese mukurikirana ibiganiro byanjye kuri Yawe TV ndabakunda kandi mpora mbifuriza amahoro y'Imana no kugubwa neza mu mutima gahunda ni hejuru gahunda ni mube muretse niyo hashtag shyashyo bihari mube muretse gato mube muretse kugira nabi mube muretse gutendeka mube muretse kugira crush mube muretse nyine utuntu nk'utwo ngutwo kubeshya abahungu b'abanyarwanda kandi n'abahungu bareke kubabeshya ndashimira staff technique yose mfasha mu biganiro byanjye bya buri munsi mwese ndabashimiye Imana ikomeze kuba umugisha ni Emi Nyawe wakoze mabuja wakoze cyane nawe uremera ko tuzagutumira ukaganira na parite ukishyira ibibazo by'abafana nta kibazo nta kibazo munga babariki